Kipe batangire mbona yigira imitwe, ngiye gutega imishibuka yenda mutarivoka, ibigoryi bikaza bineka binyukira nikikubita hasi, ndahita ko ndahita amenya ko kije sha. Uyu mushibuka wo umva, nutamushibukana ndamenya ko ntazi gutega sha. Kaze ndeba ahantu mpita nicara, ndeba ahantu mpita nicara nifuza y'ingofero ku buryo ataza no kumumenya ko ari njyewe, ku buryo sha nicare hano sha, n'ikigo hasi ndakimenya ndahita nyumva. Yesu we! Mama we! Mama bana benshi. Ayé mi tèmi bá mi. Noneho ndamwica. Nta bwoba ufite. Ubu si ibi ni ibiki? Cyangwa yari ari gutega imbeba? Sha, noneho ntabwo abimungira. Noneho reba nawe umwobo ufite Imana, ngwino unyure ku mwobo w'inzira n'imifuka zawe. Nguyu, reba nawe ku rubanza urekure ku bayibye. Nanjye rero naje gucunga abantu bajya banyirirwa. Noneho cyangwa ari bande bajya baziba? Nyine navuze ati ngereka ntege umutego, ubu uze gufata hazaba ari Wamushaze, noneho tumwe ari kubita hariya haruguru, uzi uburyo ari indirimbo yakoze. Njyewe n'umutu hasi ntabwo ndi ibyatsi. Ninde waziritse hariya? Ninde wahaziritse atari wowe? Hoya, harangiye naziritse abantu baza bankurikira. Uzi uburyo ari kubisa hasi, ubwenge bukava ku gihe. Hoya, no njyewe kurandenganya. Ariko ubundi wavuga.